Shamumbiye nje kwa kizamini kandi uragitsinda. Sha. Namenya ko mwizi. Umbiye ishakise cyaryo hikimuntu. Pisi ariko. Umbiye cyane cyaryo ho onditse. Sha pisi yewe. Mundu muceri n'agafriti n'inyama. Sumva njini kundura ikintu cyitwa ifi. Sibyo. Nje kimumba nimariye mu buzima. Maze yo ndayihariye mba mu kamuzi. Sinjira abana. Kwisi siko kintu kiryoha. Kintu cyitwa imbora isiramuye. Hey! Wari wayirya mu kunimera. Apana mu kanwa. Kwaje gusoma tipe. Kugira muri gito birimo gatapi keza bikisha ibyo bisobanutse. Abantu. Gusa ubwo ushatse kuba utabya kubaho. Ubura isugi. Ntabizi ko utari isugi bya bigenda bite. Nanjye nsanaye ariko ntabwo ndi. Nsanaye ntabwo ari yo. Ariko mbibwira umuzi mbari kuryoha. Se umbwira uri siramuye. Ariko mu mbaro ziryoha nge nzi kubwira. Mu mbaro bita uruhosho. Sha iraryoha. Imboro nini. Niyo mba numva nshaka ngira ndongora nkumva ndanyuzwe. Sibyo tipa kumva aranyaje nkumva ndanyuzwe. Sibyo nkumva ngiye nyambura mba numva nshaka nziza cyane kandi ni niba yiyongosha. Mbese reka mbabazi mwese bunini nabyo nyumva mwumva imboro zitandukanye. Izo mboro muzibona gutyo bambaye pridanse igihe abakorera. Pridanse ubundi uyu nongoje mu pridanse ubwo mu pridanse kwa kuba Mbore je ane tambay pridans. Kandi umuruka mpa wishimye ukamunyongera nyine ayiza no yagira hagira kwa mutse kine tanye kwa batisha ri. Ya meno ya mayo. Cyagiye nyine mu hatari mu bintu uri umunyeshuri. Warize. Fa, nafarika mugi. Menye uri umuhatari mu bintu byose seriye. Aka cya mbere uciyemero. Naraciye. Ejeje rero ipaye umugabo waciye. Umva ntabwo yakureka. Yose. Je uzanye ndi kureba. Yazakishije bene. Aho ugomba kondangira. Ukakurungura. Aho nabonye akantu kabyoha. Kukurungura biciye mu kunera. Mfabira byoka vuga ati cyangwa umuhungu akaryamuka. Kuri byo kwanza none. Ubwo mfata nje gusakuza cyane cyane kwanza
Nawe tujye tumushyira amaguru inyuma yo kuri hejuru ugahita umwikorera. Wizamura ukora. Icyo gihe yakwishyuye vene yatangiraho icumi bikaba mirongo itatu. Kandi ubwo icyo gihe yazakwibagirwa. Ntabwo wamuhaye izo keya zose. Ntabwo kibaho. Njya mu isilamu nuko umwambuye ubwoko bukurongora. Wumva unyuzwe ukumva isilamu bugufi. Uko umaze umuzima kurongora ngo ni bunini cyangwa bugufi. Kurongora ni tekanike. Iyo tekanike cyangwa ishiba. Tumbwiye ariko ko ushaka kurongora. Undi hari mpande enye niko bazira. Kandi no kunyaza nawe harimo mpande enye. Umugabo niyo akurongora arazamura akamanura. Agatambika akajyana mu masomo n'iburyo bose akagerayo hamwe muri bya byumba bavuga ibyo babyitiye muri saro manje ntabwo bashyitseho mu gihe cy'abana ikontoriyo ni ibisanzwe aba ari iyo nzira n'umugore azwi ko umuntu akunda gushyira mu bintu yazimanduye zose imyanzuro azamura akugera ku manda I'm going to go to the house.